nabaye protokole we mutwaza ibitabo mbega byinshi nasaga nk'abizi ubizi yari umukozi w'Imana yari umuhanuzi w'Imana kandi n'ubu ngubu yego uyu munsi ri pasteli yego wimwitswe na Yongwe yego cyo nicyo cyangwa ntabwo ari rwose pe ntabwo nshobora kwihakana umubyeyi wanjye Yongwe yaranyimitse yego abantu bari buze kwandika commentaire nyinshi ati Yongwe muhuje imico umwe akavuga ati ubwoba bwa mutashye abandi ati nimbeho ku ruhande rwawe nk'umuntu wibereye ku rukiko abonye potre Yongwe atitizwaga niki uriya igifungo igifungo kirababaza yego sindigera nfungwaho nta nuwo mbyifuriza yego ariko twese umuntu ariho wese yabyisangamo icyo nzi cyafite ubwoba bw'igifungo kubera iki asize abana maboko arimo ntabwo araye bigomba guhinduka we yavuze ati nta biciro no mu rusengero nta biciro nabo nsengera nta biciro aho yavuze ni serivisi yakoreraga umuntu uramutse uri mu mahanga kandi nkwibutse ko Yongwe nta muntu yigeze ahamagara nta muntu yigeze ahamagara ahubwo amavuta ye niyo baheragaho bagize gute bahamagara atari uko aguze amasengesho atari uko aguze ko Apotre Joseph amusengera ahubwo aguze iki ari umwanya ataye wo kujya kugira gute wo kujya kumusengera ni nawe n'umushinja cyaje yavuze ate se yarabikoraga koko yarasengaga kandi koko dusanga yaragize gute yarasengaga baranamubaza ate se kwibitangaza bitakorekerekaga bamwe bavuze ko batashubijwe ariho nanasetse nuko yavuze umwavoka yavuze ngo mbese ko njye ndi kuburanira Apotre Harimana Joseph akakanya natsindwa bakakomeza bakamufunga azaza nyishyuza amafaranga yamaye yo kumuburanira ngo kuko yagize gute yatsinzwe niho twahise duseka ku munsi bamufataga yari yamuhaye message amubwira ati ngwino ufata amafaranga yawe bira rwose byari ibintu bigaragara nkaho abari babikoze yenda bari bafite umugambi runaka ntazi yabanje ravuga ati nyakuwa president w'urukiko umuntu ni umunyagitinyiro ashyira makitso umushinja cyara rucara rumira ati wapi byagenze bite kugira ngo mwiburana Yongwe abure Ingwate bo buriya hari igihe umuntu agira amafaranga ari mu mishinga nuko uramwe avuka avuze ngo ntago nubwo ingwate itanzwe ntago ariyo tureberaho none se mfite umutungo kandi aho kugira ngo bibiribaza nti mbese bimeze gute kuko twasuye Yongwe aratubwira ati kigenderewe muzashake n'uburyo ashobora kugira gute hashobora kujyamo ingwate Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Umukiza be hamwe namwe ababera umujyanama bihe byiza cyane kuri mwese abadukunda n'abadukurikira tubashimire cyane by'umwihariko mwese mwakoze subscribe aho muri munshe zise zigiye zitandukanye twizere ko mumeze neza cyane kandi nanone mu buzima ntibutameze neza mugire kwihangana nizere ko ejo n'ejo bundi ubuzima bushobora guhinduka turi kumwe n'umukozi w'Imana ago turamumenya by'umwihariko ariko abantu basanzwe bakoresha imbuga nkoranyambaga ntabwo ari ubwa mbere ndatekereza bamubonye ariko tribuze kuganira kandi ribuze kuza kutwibwira mu buryo usanzwe kugira ngo natwe tuze kumumenya aba bamukurikiye ku nshuro ya mbere ariko by'umwihariko umukozi w'Imana uraza gutangira ugira ijambo rimwe ubwira abantu bagiye kubana natwe mu iki kiganiro batameze neza bafite ibibazo bigiye bitandukanye ariko bakaba bafunguka ikiganiro yego bakaba ari cyo bahisemo gukurikira ariko ubuzima butabamereye neza bo imana ibaho umugisha yego shuti bakundwa kandi bene data uko wari umaze kubivuga yego natangira nibwira abantu sanswe ni revera pasteur yego si kugabo Coroneille ndu umukozi w'Imana ndu umushumba ndetse ndanubatse mfite urugo n'abana yego rero ndagira ngo mbwire abo dutangiranye ibi biganiro mbabwira ko Yesu ari umwami kandi Yesu ashoboye yego kuko birashoboka ko hari uwaba ari muri kondisiyo itari nziza ariko kufite Yesu byose birashoboka kuko Dawidi yaravuze ngo
bwacya mu gitondo impundu zikavuga rero umuntu uri mu mpande zitandukanye wese ndagira ngo musubizemo ibyiringiro mubwira ko Yesu ari byose ku mufite Imana ishimwe Imana ishimwe cyane ni Coroneille niyo tujye kubana ese zina Coroneille Coroneille ayamwanga ngo umuntu Coroneille Coroneille uri umusirikare ni izina ryaje risanzwe Niryo zina ufite ry'ababyeyi umuririmbyi aravuga ngo turi abasirikare ba Yesu yego yego ni byiza tujye kubana uyu munsi ku itariki 27 ni itariki zabyutse ni harwa imvura nyinshi ariko si uyu munsi gusa kuko no mu minsi ibiri ishize haba muri weekend naho imvura ya yeribigwa ariko uyu munsi uho yari nyinshi kandi nanone nabwo uyu munsi kuri itariki umukozi w'Imana Apotre Yongwe hari Imana Joseph yabyutse yitaba urukiko mu kuburana ubujurire kwifungwa n'ifungurwa ry'iminsi 30 y'agateganyo mu rukiko rwisumbuye rwa Gasabo ni ruherereye irusororo ni urubanza rutitabiriwe n'abantu benshi bari bake ugereranyije n'abaje bwa mbere ariko muri abo bake warurimo yego kandi hari ikintu gikomeye cyane uhuriyeho na Yongwe gikomeye cyane kihera uraza kuza kubitubwira ubundi mu busanzwe Yongwe ni umuntu waruzi gute cyase waruzi gute mu buzima mwabanaga bwa buri munsi bo urakoze cyane ubundi je nta nubwo njya mvuga iryo zina muvuze yewe kubera ko ari umubyeyi wanjye mwita Apotre Harerimana Joseph ni umubyeyi namenye mu mwaka w'ibihumbi bibiri hafi na kane kuva na gatatu na kane ndamumenya nubwo twaturukaga mu cyerekezo kimwe ariko niho namumenye ubwo yari umukozi w'Imana mu itorero rya DPR Yongwe wamumenya akiri muri ADPR namumenya akiri muri ADPR nanjye nabaga muri ADPR Yongwe mwabanye mu buhe buzima kuko uyu munsi mfite amakuru ko uri umwe mu bantu babaye mu itorero Horebu yego Holy Church kandi ni itorero rya na ndetse na n'uyu munsi rikiri ku mazina ya Harerimana Joseph Yongwe Horebu Yongwe mwakoranye mu buhe buryo bo ndibuka njya kuba muri Horebu cyangwa se numva Apotre Harerimana Joseph n'ibitangaza Imana yamukoreshaga nanjye nari nturutse mu itorero rya DPR yego mu ntara y'amajyepfo kuko gende niryo nabyirukiyemo na naribatirizwamo mu gihe rero nazaga kwiga kaminuza I Kigali niho naje kubona Apotre Harerimana Joseph yarakiri mu gakinjiro ndetse rimwe na rimwe twajyaga tujya gusengerayo yego ariko mu gihe yamaraga gusohoka cyangwa se nta nubwo mbyita no gusohoka Imana ari mwohereje kugira ngo akore umurimo w'Imana bwiriza abandi bantu imbaga nyamwishi kuko umurimo w'Imana ntago ari umwe Imana idutuma mu mirima myinshi kugira ngo tugende duhinge izasarure yego ubwo rero kuva nanjye akimara gufungura itorero niyumvisemo ko najya mu itorero yarashumbye kuko namubonagaho ubuhamya bwiza ndetse n'Imana ndibuka muri Horebu nyinjiramo fite ubuzima tari bwiza mu rwego rw'umwuka yego ariko nkigeramo nuzuye imbaraga z'Imana nuzura n'ubwenge nkuko arumba leta Yongwe se twabanye gute muri Horebu mbibutse ko ari gihe wabaye mu protocole mukuru utowe na komite nyobozi y'itorero Horebu abandi babaga ba protocole mu buryo busanzwe ariko nabaye protocole we mutwaza ibitabo mbega byinshi nasaga nk'abizi ubizi yari umukozi w'Imana yari umuhanuzi w'Imana kandi n'ubu ngubu yego uyu munsi ri pasteli yego wimwitswe na Yongwe yego cyo nicyo cyangwa ntabwo ari rwose pe ntabwo nshobora kwihakana umubyeyi wanjye Yongwe yaranyimitse yego ubu abantu bari buze kwandika commentaire nyinshi atu Yongwe muhuje imico ariko ubwo sinzi iyo mico bavuga iyo ari we natubuze kuza kubigeraho tubisobanura Yongwe urumva ko niba yaranakwimitse ni umuntu uzi cyane ni umuntu mwabanye cyane mu buryo bugiye butandukanye uyu munsi Apotre Yongwe yaje
azba muzinduye cyane kubitewe n'imvura abantu bamwe ntago babashije kugira amahirwe yo kumubona ku ruhande rumwe Yongwe amubonye gute mu mwambaro w'iroza nk'umuntu yimitse nk'umuntu wari pasteur mwakoranaga umurimo muri horibu Yongwe amubonye gute mu mwambaro w'iroza suko namubonye uyu munsi n'umunsi wa mbere nyumva ko yafunzwe jyewe byarambabaje ariko muri uko kumbabaza na nuko numvaga arengana rero n'uno munsi uko namubonye namubonye afite icyizere cy'uko Imana itarenganya izamurenganura kandi bikagenda neza wavuze uti Imana ntirenganya izamurenganura ku ruhande rwawe wenda hari byinshi cyane byabaye mu rubanza turibuze kuza kugenda tugarukaho uyu munsi wumva ko Potri Yongwe arengana mu kwizera kwawe nk'umushumba we we wumva ko uyu munsi Potri Yongwe arengana burya nta gushobora kwinjira mu mutima w'umuntu yego kuko niyo urebye dossier n'icyaregwa bagiye kukimurega bafite ibyo bashingiyeho ntago rero aka kanya navuga ngo ararengana cyangwa ntarengana kuko inyuma y'umuntu hari undi muntu kuko ejo nshobora kuvuga ngo ararengana icyaki kamuhama kandi gifite iki gifite ibimenyetso gusa icyonzi icyo nuko muri uyu murimo duhura na byinshi bishobora gutuma tugira gute kwatakwa n'ibintu ibyo ari byo byose kuko na bibirira bivuga ngo muzahura na byinshi muzaca mu mazi muzaca mu muriro ariko jye witeka nzabana namwe muri video yagaragaye hanze ahangaha muri video yagaragaye harimo video Apotre Yongwe ameze nyine nk'umuntu uri gushekinga uri gutitira amwe akavuga ati ubwoba bwa mutashye abandi ati nimbeho ku ruhande rwawe nk'umuntu wibereye ku rukiko abonye Apotre Yongwe yatitizwaga n'iki uriya igifungo igifungo kirababaza yego sindigera mfungwaho nta n'uwo mbyifuriza yego ariko twese umuntu ariho wese yabyisangamo icyonzi cyafite ubwoba bw'igifungo kubera iki asize abana asize ibikorwa bye asize umugore wakunda nta mpamvu rero utababara cyangwa unagire n'ubwoba bwo gutitira no kunasenga winginga Imana nawe yabivuze amana bamubajije yasobanura avuga ati nanjye ndi hano ninginga Imana nk'uko ninginjira ngabandi kugira ngo ndebe ko natanga funguro rero ubwoba ababufite ababufite ubundi busanzwe Apotre ngo ari umuntu uzi ugira ubwoba kuko mu mvugo mbwirwa ruhameze kuko yavugira ku bitangazamakuru avuga ati confidence kwizera ni none ha degree mini dick ariko uyu munsi byahindutse bihindukamo gutitira bigomba guhinduka kuko amaboko arimo ntago araye amaboko arimo ntabwo araye bigomba guhinduka bigomba ubu ngubu nk'umupasteri bakuranye nk'umupasteri yimitse uravuga uta degree mini dick ubu ngubu ntabwo iri bukore bo na nayivuze ndi mu rukiko ndavuga ngo ayi mini degree yego kubohoka kwa Yongwe ni muri urubanza Imana idufashe nanasenze mbwira Imana ati Imana doraburanye kuri notariki urubanza ruzasomwa ku itariki enye hazaba ari kuwa mbere ayi mini degree Yongwe azasohoke muri gereza yego nabisabye Imana yego wabisabye Imana hari ikintu cyabaye nk'igikuruza impaka mu rukiko kuko numvise nayo hari uburyo wabisetse kandi bitari binemewe ese wambonye nakubonye kuko niyo umuntu wasetse mu rukiko hari ikintu wenda kujya byose turibuze kuza kubigeraho hari ikintu umushinjacyaha yahagurutse atangaho urugero avuga uti tuzi umuntu witwa ni nyakwigendera Padiri Obaridi wasengeraga abantu yego hirya no hino hagiye hatandukanye kandi yabasengeraga bagakira ariko ntabace amafaranga ariko ibi Apotre Yongwe we akaba yarishyuzaga iki ituro cyangwa se akakabana ituro cyangwa se amafaranga bigaragaza ko we mu buryo akorera Imana cyangwa se uburyo akoresha ububasha bwe nk'umupasteri yakozemo amakosa akarengera ko akiraho nawe yavuze ati nta biciro no mu rusengero nta biciro nabo nsengera nta biciro aho yavuze ni serivisi yakoreraga umuntu uramutse uri mu mahanga cyangwa se uri mu kandi kazi ke
akamuhamagara akamubwira ngo ndashaka ko umfatira amasengesho y'iminsi runaka. Yongwe yasobanuye ko ari umugabo ufite umugore ufite abana akagira na se na nyina babakecuru bageze mu myaka 90 hafi aho ngaho yo kwitaho areberera. Aravuga ngo uyu muntu yamuhamagaraga ari mu mahanga akamusaba kujya kumusengera. Yaramubwiraga ngo se birashoboka ko depense nakoresha ngusengera wazishyura. Ni ikiganiro yagiranaga n'umuhamagaye kandi nkwibutse ko Yongwe nta muntu yigeze ahamagara ahubwo amavuta ye niyo baheragaho bagize gute bahamagara. Rero ntago yacuruje impano nta nubwo yigeze ashyiraho tarifu ahubwo nkuko abivuze mu rukiko yari serivisi yatangaga nkuko abayimusabaga nabo bayimushakagaho. Akakubwira nzakoresha essence nsize abana mu rugo bakeneye kujyana ku ishuri kwiga n'imodoka none imodoka nayijyanye ndakenera umushoferi uri bugire gute uri butware abana eske uyu mushoferi ndamuhembike ndetse uwo muntu bakabyumvikana neza akemera gutanga ya mafaranga atari uko aguze amasengesho atari uko aguze ko Apotre Joseph amusengera ahubwo aguze iki ari umwanya ataye wo kujya kugira gute wo kujya kumusengera. Ni naho numushinja cyayavuze ate se yarabikoraga koko yarasengaga kandi koko dusanga yaragize gute yarasengaga. Baranamubaza ate se ko ibitangaza bitakorekerekaga bamwe bavuze ko batashubijwe ariho nanasetse nuko yavuze umwavoka yavuze ngo mbese ko njye ndi kuburanira Apotre Harimana Joseph akakanya natsindwa bakakomeza bakamufunga azaza nyishyuza amafaranga yamaye yo kumuburanira ngo kuko yagize gute yatsinzwe. Niho twahise duseka or ni nayo mpamvu abo dusengera ushobora kumusengera yenda ntasubizwe ntakire kuko Imana yashatse ko ariko bigenda. Urumva yego ibintu byose ni ukwizera. Hari n'ikindi warumbajije ngo kuba yari afite ubwoba na za confidence ziwe. Confidence itandukanye n'ubwoba. Wibuke Sadura Kameshake na Bedenego ubwo bageraga mu itanura ry'umuriro waka baravuze ngo kama mbaya mbaya no matter how baravuga ati icyaba cyose bagira confidence turajya muri uyu muriro Imana yacu yadukiza itadukiza ariko twizeye ko ari Imana nyamana. Rero Joseph confidence yarazifite mu ijambo ry'Imana azifite mu byanditswe avuga ngo icyo natuye kigomba kubaho. Kubera ko birivuga iravuga ngo twahawe ubutware twahawe ubushobozi icyambere gukandagira sikoropi kwirukana abadayimoni ndetse no gukiza indwara nange yo confidence nayigira. Uramutse urwaye nk'umuhanuzi nk'umuntu Imana ikoresha navuga ati mu izina ry'Imana nkore wakire gukira mu izina rya Yesu wakire imbaraga z'Imana ubona amafaranga mu izina rya Yesu. Ibyo ni ibintu duhabwa n'ijambo ry'Imana. Yego hari abantu bagiye bagaragara mu iburana rya mbere ndetse na n'uyu munsi bagarutsweho batanze ibirego harimo uwitwa Bugingo Faterine we yakoze n'ibiganiro ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ubundi witwa Ngabo Nziza Jean Pierre abo bose byarangiye abanyamategeko babihimbiye ko zari inguzanyo kuba nyine umuntu yarabagujije amafaranga cyangwa se baraguje barasabye nyine ngo Yongwe yarabagujije bidakwiye kuza mu rukiko nk'icyaha Apotre Yongwe akurikiranwe. Icyo kintu wacyumvise gute ku ruhande rwawe? Yewe biriya byanshimishije cyane iyo ureba abavoka bamuburaniraga nawe uko yatangiye avuga uriya yahereho wa mbere yagombaga gukuza impano yiwe n'ubwumvikane bwabaye hagati ya Apotre Joseph barumvikana bamwe ndashaka kuzankinira indirimbo ndashaka ko uzamura impano yanjye amuha amafaranga. Iyo ni convention n'amasezerano y'abantu babiri ibyo ntibyakagombye no kuregerwa urukiko kuko deja Yongwe amaze kubona ko atazagira gute impano yatazayizamura konve na buromo uko bikwiriye yaramubwiye ngomba kugusubiza amafaranga ye nta kibazo kuko ku munsi bamufataga yari yamuhaye message amubwira ati ngwino ufate amafaranga yawe ndabona ibintu bitazakunda ndemerana na hombe umwanya wanjye nagize gute nataye. Nabandi bavuze nundi wabayiwe aramugaburira yarata umugore we barashwanye Yongwe aramukansoringa umugabo asubira mu rugo kubera ibyo Yongwe yamuhaga amugaburira amazi afite amafaranga aramubwira tushatse wanguriza amafaranga Yongwe niwe miliyoni ebyiri n'igice ntago ari ubwesikoro uriya muntu yazigurije Yongwe ku bwumvikane wibwire ko Yongwe yatinze kumwishyura ikibazo kikajya mu bunzi abunzi nabo bagafata umwanzuro Apotre Joseph yivugiye ko umwanzuro abunzi bafashe ahatuye yarawakiriye yemera gusubiza ayo mafaranga bira rwose byari ibintu bigaragara nkaho
abari babikoze yenda bari bafite umugambi runaka ntazi kuri yego ubigarutseho umunyamategeko wa mbere wa Apotre Yongwe yavuze ati Apotre Yongwe yafunzwe ku itariki ya mbere ariko abatanze ikirego bazitanze ku itariki n'eshashatu ndatekereza niba atari eshanu hashize iminsi irenga itanu umuntu afunze avuga ati mu rwego rw'amategeko ibi nta nubwo binemewe bigaragaza ko harimo akagambane na amagambo umunyamategeko wa Apotre Yongwe wa mbere yavuze nkawe nk'umuntu waruziranye na Apotre Yongwe kandi muhoreye mu murimo utekereza ko haba hari akagambane kabayeho kuri Yongwe kuba wenda ibyo bintu byarabayeho gafungwa mbere abamurega bakaza nyuma bo ntago navuga ngo nakagambane kuko nibyo nakubwiye ngo ntawabasha kureba mu mitima y'umuntu buriya hariho n'abantu babona ikintu kibaye bakanicecekera icyari kiriho nkuko byari maze kurenga urwo rwego byensire Yongwe yagombaga kuryozwa abo bagiranye nda amasezerano ntabishyure ntago numva ko kari akagambane kuko nubundi amafaranga bayamuhaye bari bahari nta kagambane mbonamo yagombaga kubazwa ibyo yagiye agirana n'iki nabari abacuti be yego uyu munsi wenda n'ikintu gishyashye cyari kirimo Yongwe afite n'undi munyamategeko mushya yego twabonye uzina urubanza cyane nari ngiye kumukomozaho wabonye uzina urubanza cyane abantu banamwishimiye cyane mu buryo bwo cyangwa nawe wamwishimiye cyane wabonye ko urubanza rw'umunsi bwari rutandukanye n'urwabaye imbere buriya hari abantu Imana iha igihagararo igaha n'ubwenge the same time uriya mugabo agihagarara nabonye ko ijambo ari buvuge ari ijambo riza gufatika yahereye ku kintu gikomeye yabanje aravuga ati nyakuwa perezida w'urukiko umuntu n'umunyagitinyiro ashyira makitso umuntu n'umunyagitinyiro kabe n'umunyagitinyiro Yongwe n'umunyagitinyiro nange ndu umunyagitinyiro nawe uri umunyagitinyiro kabiri umuntu n'uwo kubaho cyane umuntu n'uwo kubaha kubaha uko ariko koze none yashyize amakantu kashekeje ntago nari nkaza yavuze ngo umuntu ntago ari ugupfa gufunga ntago ari ugupfa kugira gute gufunga bishatse kuvuga ngo umuntu arakaza kandi no gufunga ntago ari byo bikosora ntago ari byo bikosora imbere y'umushinjacyaha n'abacamanza gufunga ntago ari byo bigira gute bikosora arangije avuga ngo ingingo mwashingiyeho ngo ndabona zidakaza ngo ndabona zidakaze asobanura ingingo ikaze iyariyo ziriya zisigara zidakaze zidakaze none se abaza n'umushinja cyaha ati hari icyo mwongeraho umushinja cyaha rucara rumira ati wapi yego habaye mu kintu gishya cyo watangiye Apotre Yongwe Ingwate ndetse akemera no kuba umubera umwishingizi yego yubahwe cyane si kintu ntabwo cyari cyarabayeho mu iburanwa rya mbere ku rukiko rw'ibanze rwa Gasabo ruherereye Kibagabaga abantu bari bazaga bati se Yongwe ko twumvaga ngo afite amafaranga Yongwe ko twumvaga ngo afite hoteli Yongwe ko twumvaga ngo afite televiziyo byagenze bite kugira ngo mwiburana Yongwe abure Ingwate bo buriya hari igihe umuntu agira amafaranga ari mu mishinga kandi ndakeka ubaze kugira ngo televiziyo ikorwe cyangwa ishingwe n'ubutunzi bunini cyane n'ubutunzi bunini rero icyo nkeka nuko amafaranga yose yari afite yayashyize muri televiziyo ibindi yavugaga Yongwe kofi Yongwe air transport Yongwe n'ibiki biriya byari confidence unacunze mu biganiro yakoraga yavugaga ko ibyo bizabaho kuko ndibuka ubwe yihanurira televiziyo hari n'umukecuru wayimuhanuriye yayimuhanuriye mu bihumbi bibiri hafi n'icyenda bibiri na cumi amubwira ko azatunga televiziyo na biriya rero ni confidence yari afite yerekana ko azagira gute azabigera kuko birivuga ngo biravuga ngo kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya rwose ko bitazabura kubaho rero abantu babigenderagamo na za confidence ziwe bakavuga ati Yongwe ni umukire Yongwe ni umuzungu kubera iki yizeraga ibiri imbere biravuga ngo twizera ibitagaragara akabivuga nk'uwabigezeho Imana ishimwe bibiriya avuga hari umurimbyi yavuze ngo babibonaga biri hafi bakabibona biri hafi nange ubu hari ibyo ndi kubona biri hafi byenda kunsatira by'umugisha Imana integurira Imana ishimwe kuko ndizera nange mfite confidence zo kwizera ejo nzacya buzacya nahindutse undi wundi buzacya nicaye ku yindi ntebe
Imana ishimwe cyane. Rero naho Yongwe yakuraga izo confidence abantu bakavuga ko afite amafaranga kandi uretse ko nubundi anayafite. Oya ntayo. Yajya kugera ku kinyama oya arayafite. Na urayafite. Ayako na utayagira. Nange ndaye ntawe utayagira. Eh. Abantu baje barabyibazaga cyane. Kuko ati Yongwe kuki yatanze ingwate avuga ati Yongwe mu rwibanze yabarashyizemo ingwate abaratashye. Ikibazo cyabayeho sinzi niba waruhari. Nari impari. Yavuze umutungo ko wa televiziyo. Ariko televiziyo ubwo baragenzura sinzi uko babigenzuye simbizi. Ariko byonyine umuntu ufite televiziyo nuri ya mwavoka yaravuze cyambere Yongwe ni umustar. Afite umugore n'abana. Afite izina rizwi. Afite izina rizwi. Eh, ni nko kuri mwavoka avuze ngo ntago nubwo ingwate itanzwe ntago ariyo tureberaho. Please yavuze ngo turarebera ku muntu ugize gute umwishingiye. Ubu muntu afite agaciro ke kuba habonetse umuntu wemera kugira gute kwishingira Apotre Joseph. Rero ubwo Pastor Manuel ahari yubahwe Imana impu mugisha. Ni Pastor Emmanuel. Uriya twarasenganye twarakoranye nawe. Ese yarazanye na Yongwe n'umukuru wa Yongwe. Nawe ni umupasteri. Yimitswe na Yongwe ariko. Twarakoranye icyo kwimika cyihorire. Ni umupasteri mugenzi wacu ni umupasteri nawe n'umwana wa Potre hari Imana Joseph. Yego. Yemi yamutangira ingwate aranamwishingira avuga ati yego. Nabura. Nangi yo biwe nejo naye namuhamagaye ndamubwira nti niba ingwate yabuze itari yaboneka nange ngomba kuyitanga. Nawe wemeraga gutanga ingwate. Ngibi biriho hano. Ukemera gutangira ingwate Potre umutungo wawe. Nayimutangira. None se mfite umutungo. Kanda aho kugira ngo bibiri ivuga ngo iki mu migani biravuga ngo umuvandimwe avukira gukura abandi mu kibazo. Umuvandimwe avukira gukura abandi mu kibazo. Yego. Nange nari ndimo mpamagara uriya mupapa mubaza nti mbese bimeze gute kuko twasuye Yongwe aratubwira ati kigenderewe muzashake n'uburyo ashobora kugira gute hashobora kujyamo ingwate. Natwe twari kuzitanga. Yego. Ariko umuvandimwe agakura mugenzi we mu kibazo. Yongwe rero azasomerwa ku itariki enye. Icyizere ufite ni icyizere kingana gute? Bo ntago najya kuvuga ngo icyizere kuko gihari ibintu bitatu nshingiraho iyo umuntu ari hariye. Kuhinjira biroroha ariko kwasohoka bikaba ikibazo. Hari igihe Imana yaba yarahamujyanye nk'uko Apotre Joseph yabitubwiye ari kubwiriza ubutumwa hari imageragere. Imana ikaba yarahamujyanye kugira ngo ababwirize ubutumwa ari ukugira ngo Imana imwigaragarize habwiriza ubutumwa hariye. Kubera ko Imana yemera gutanga umuntu akageragezwa, yemera gutangwa nibye bikagenda nk'uko yabikoze kuri yowe. Rero icyizere kumbwira ngo ashobora gusohoka ntago nzi Imana icyo yamujyaniye hariye. Niba Imana ibona ko ku itariki enye bazamusomera agataha, igihe cye n'Imana kizaba kirangiye muri gereza. Birashoboka ko yanakomeza urugendo ariko ari ku bushake bw'iki bw'Imana. Yego. Bibiliya yavuga ngo twemera gutanga imibiri yacu ikagibwaho igitambo kugira ngo tukize abandi. Yego. Hari benshi bavuze ati nawe se yabona ni yumve amafaranga yanjye yandiye. Yego. Izo comment zabayeho nyinshi cyane. Benshi bavuga ati Claude ni usigaye ibiki ati mwese baje bakoremo akazi. Reka nze nkubwire. Yeah. Nta mwere imbere y'Imana kwese dukora amakosa. Buriya umuntu uvuga ngo amafaranga yariye yenda nuko ibyo yasengeraga bitashubijwe. Sibyo? Akabona bidashubijwe ayange yaragiye agatangira karira. Ariko muri uyu murimo w'Imana reka nze mbwire n'abakristo ni wemera gutanga ituro ryawe umba akagusengera. Hari hari ikintu bavuzemo. Yongwe yavuze amatariki yagiye yimikirwaho. Umucama umwavoka abwira umucamanza aramubwira ngo kereka niba ataragize gute atarabisigiwe cyangwa byimikirwe. Yego. Reka nsobanure kano kuko amatora byemere. Yego. Hari abantu bagiye muri uyu murimo baca mu madirishya bari kwaka amaturo abakristo batarigeze berezwa kurya amaturo batabyemerewe. Batabyemerewe. Please mbibutse ko ni cyacumi bakristo bene data mudukurikira icya cumi gihabwa umushumba wasizwe wabyimikiwe ufite ibyangombwa. Nshimira na leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yashyizeho ngo abapasiteri tugire gute tujye kwiga abo tubwiriza tubabwiriza ibintu birimo iki birimo ubwenge ndetse dushake na zaki na za diplome zitwemerera ko ibi bintu twagize gute twabyize. Rero hari abantu barya gafu badakwiriye kurya
hari abantu bakamaturo badakwiriye kugira gute kuyaka ya kukantu bagakomojo Yongwe rero arabyemerwe yarimitswe 2010 yimitswe kuba pasteur ayobora itorero 2013 yimikwa kuba apotre intumwa yavuze ko yahawe impano ya bibiri icyakabiri ahabwa idarapo ry'igihugu nari impari muri Serena muri office wa musuraga wese byabagaririmo icyo ni ikimenyetso cyerekana ko ibyo agiye gukora yabiherewe uburenganzira n'igihugu kandi yes ibyo yakoze yabiherewe uburenganzira yabiherewe uburenganzira n'itegeko nshinga ry'Imana kuko yemerewe kurya amaturo abyemerewe neza kurya amaturo nta wabangamiye wundi birahara amaturo atati nasobanura hari ituro ry'umutima ukunze hakaba ituro ryo gushima hakaba n'icyacu ndakeka ko ayo maturo yose yemerewe kuyarya su kuyarya icyo bita kuyarya arayahabwa agakora imirimo yo mu rusengero ndetse no kuyarya agomba kurya ariko icyambere kibari ugukora imirimo yo mu rusengero ikirangiye nawe abagomba kugira gute kurya yego Oh uyu munsi abakozi b'Imana bikugaragara ko biguranye cyane kuri Rukiko rwa Rusororo mu minsi ishize twaye turiyo twagiye kumva urubanza rw'umugabo witwa Paul Gitwaza nawe wari wararezwe na bagenzi be iki kintu cy'abakozi b'Imana kujyanwa mu nkiko nkawe Coroneille nk'umukozi w'Imana nawe uri muri icyo cyiciro yego urabibona miki bo kuva kera na kare bibyabayeho kuva kera na kare ibi byabayeho kubwa imbaraga zabo bagomba guhura n'ibikomeye wibuke Petero na Yohana umunsi bamaraga guhagurutse kirema ngo babakururiye mu nzu za gereza barabaza ngo ubudahangarwa ububasha mu bukura hehe ngo barabafunga kubera iki kubera ko bahagurukije uwari ufite ubumuga ngo barangije bavuga ngo izi mbaraga muzikura he ngo baza kumenya ko babanye na Yesu izi mbaraga bazikuraga kuri Yesu rero umuntu wari we wese yaba umukozi w'Imana yaba umuntu runaka yaba umuyobozi yaba ufite amapeti yaba ufite imitungo inganite wese umuntu ashobora kwisanga muri gereza ntabwo abakozi b'Imana bavuga ko yakoshe agomba kujya muri gereza ariko kandi nanone mbibutse ko ari urwego rushinzwe abakozi b'Imana ntabwo ibintu byakagombye kurenga inkombe niba hari umukozi w'Imana umupasiteri urenze amahame cyangwa amabwiriza y'itorero hari urwego rwakamuhamagaye tugira za forum tubarizwamo iyo umuntu akosheje hari ibyo yagize bajya badutumira bajya badutumira bakatubwira bati pasiteri gutya na gutya bimeze gutya aho warengera ibintu aho warengera izo nzego zibamo amaforum nazo bagiye abanyamategeko numvishe bazisabye ko izo zakurikirana biriya zari oya abanyamategeko icyo basabye ni RGB kuko RGB ni duha uburenganzira izi forum zacu naho duhurira nka pasiteri nyine aramutse hari amakosa yakoze yego uko hari ahantu umushinja cyangwa yavuze ko ikimenyetso gihari cyuko ari uko Yongwe asaba imbabazi yego wabyumvise yego none hari aho Yongwe yavuze ngo niba mu rwego rw'amatorero hari aho narenge ni mu rwego rw'amatorero si uko yahungabanyije umuntu si uko yagize ute hari ibyo yigishije bidakwiriye n'imyemerere y'abanyamatorero ndabisabira imbabazi ndetse dusanze ari nikosa nabwira abandi bapasiteri ko batazagira gute batazabikora aho rero niho dutegereje kumenya yendejo leta nk'umubyeyi izabyigaho na RGB byigeho batubwire kubwiriza gutya kwa kituro gutya kwicara gutya kugira gutya mubwiriza ntago byemewe tumenye ko ibi bintu bigize gute bitemewe erekana n'igihe byaba ari muri bad culture ari umuco mubi twebwe tukemera tukabyirinda kuko umuco nyarwanda ni umuco ugenda gutya ni umuco udahutaza abanyarwanda mu buryo bumwe cyangwa se yende ubundi reka ngaruke ku mvugo y'umwe mu bayobozi bakomeye umukuru wa RIB ni igihari habaye press conference avuga kuri apotre Yongwe igihe Yongwe yatawe muri yombi aravuga ati ntago umuntu yajya hari akakora video abwira ati zari turo nguha umugabo zana ituro ushaka visa wabuze visa zana ituro ahangaha uhe visa kandi mu byukuri apotre Yongwe si immigration ntabwo ntatanga kandi iyo video irahari ntekereza ko nawe yabivuze yarayibonye ndetse nabo warayibonye ira video wayibonye miki cyangwa se n'ikivugo bo ira video
abanyamakuru mwebwe n'ibiganiro umwe mwadukoreye mwadukoresheje hari giye mudutamo turatumwe ntagahitwe tudukata n'abantu uretse se ye n'abantu bagenda badukata n'abantu badukata yongwe yanabisobanuyeho aravuga icyambere kare aka video kagaragare mu rusengero utarurwe yego kwa masengo kwa masengo aravuga ati gero ntago nashishikarizaga abantu ni ya myizerere ese ushobora kwizera ko imana ejo yaguha umugore mwiza wino utanga ituro aho kana ushobora kutanga ituro urumva akavuga gutyo ntago arushobora ngwino utanga ituro ibyo ntago nigeze nkinjiramo cyane ariko icyonzi cyo yanasobanuye yavuze ko atashishikarizaga ari imana ababwira ko adakora ibitangaza ahubwo imana imurimo arigira gute ariyo isubiza kuko Yesu yaravuze ngo mwizere imana nanjye munyizere mwizere n'abahanuzi nagize gute natumye nicyo cyandikwa yagenderagamo ariko aramutse abikoze ashishikariza asa nk'uwesikoroka ibyo nabyo uburenganzira n'ubushishozi bw'inzego zibikwiriye burabireba bukabigenzura ni nayo mpamvu tuzamenya niba koko biriya byarimo iki byarimo ikosa tuzabimenya ejo bundi tugana ku musozo ntekereza ko uyu munsi ntago umuryango wa Yongwe abonye uburyo gera ku rukiko bitewe n'imvura kandi hari n'abantu benshi muri bazi kuri urubanza rwa Yongwe ruzabejo kuwa kabiri umuryango wahageze madamu we yarahari ariko rurangiye yahageze kare yanga kwinjira rwatangiye yarari mu modoka ategereje ko tumubwira imyanzuro biranashoboka ko abayumva n'umutima utanamerewe neza ibyo birashoboka kuko no mu rwibanze babonye ko bari bakumburanye barahobirana kuno uyu munsi nuwe butumwa waho umuryango wa Potre Yongwe tugana no kumusoza bo ubutumwa se ni ugukomerera mu byizerwa ni ugukomera mu byizerwa kuko bucya bucyana yandi yego bamenye ko Imana ihari ku muryango wabo bamenye ko Imana ihari kuri Apotre bizere ko idaca urwa kibera ejo Potre yabasanga akabahobera bakongera bakishima Apotre akongera gakora imishinga yiwe yego ni nacyo nifuza ni nacyo yifuza ni byiza cyane rero reka twitego ko iminsi mikuru tuzarya Apotre Yongwe ari hanze oya bihanura ibihanure se niba uri umuhanuzi oya eka ne na Pastor Claude atinye kubihanura kandi Pastor Claude ni umuhanuzi ariko naje bamubajije ngo se urabihanuye ngoya ngoya ati ni ukwizera kubwo ubugombe bw'Imana yeah umwaka na noheri tuzabisangire tuzabisangire kandi nzagira neza ku itariki enye ni kwa mbe imyanzu tubwira abantu ko tuzayibagezaho kandi dushime n'abantu bose bari hafi umuryango wa Potre Yongwe ndetse n'amanwere wemeye ko mutanye cyane iyo n'ikintu kiba gikomeye n'ikintu gikomeye cyane manwere uya yamye yitangira itorero cyane ndabizi twarakoranye umurimo w'Imana n'umukristo mwiza ni byiza cyane ka tubashimire kana tugushimira cyane kubw'umwanya wa utari muto uduhaye murakoze cyane guha umugisha amen amen